Murakoze nibwira ko tunganya amahirwe n'abandi nk'uko mwana byumvise na federasiyo yahisemo ahantu hatatu hagomba gutangirwa ibikombe igikombe cya shampiyona I Nyagatare aho tuzakinira zaba hari igikombe kizaza kubera Rayon Sport I Muhanga kuri Kiyovu kizaba gihari na kuri regional kuri APR kizaba gihari iyi shampiyona rero yabayemo surprise nyinshi ku buryo umuntu atakwicara hanga avuge ngo azatwara igikombe twarayiyoboye igihe kinini Kiyovira yobora igihe kinini aperera yobora igihe kinini habayemo competition iri ku rwego rwo hejuru ugereranije n'izindi competition zagiye ziba ku buryo tugera kuri jona ya nyuma igikombe kitarabona nyiracyo twebwe nka Rayon Sport rero twiteguye nk'abagomba gushaka igikombe tukagitwara n'ikimenyimenyi ikipe yacu yo ubu ngubu iri Nyagatare aho iri muri lokale yiteguye ikipe igomba gukina nayo dusoza navuga shampiyona yacu gahunda twebwe no gutsinda match yacu tugasigara dutegereje bizaba ahandi hari ama surprise yagiye aba ma shampiyona atandukanye yabaye I Burundi ejo bundi uburyo igikombe cyatwawe yaba no mu Budage murabizi ko bimeze n'ubu ngubu nabo bagikubana nkatwe nibwira ko kuri Rayon Sport amahirwe aracyahari noneho tukagira bya karushoko muri sezo tunafite ko dufite finali igikombe cy'amahoro twe turi kubara ko dushobora gutwara ibikombe bibiri amahirwe aracyari 50 kuri 50 rwose nta kibazo na kimwe dufite turitegura nk'abashaka igikombe murakoze mumbajije ikibazo cyiza nk'uko mwabibonye twakoze umuganda ku bufatanye n'umufatanyabikorwa wacu mukuru score urabizi ko dufitanye ubufatanye mu mikoranire ariko by'umwihariko none tugikagira n'ibikorwa biri social ntabwo Rayon Sport ari ubwa mbere dukoze umuganda murabizi ko n'uturere twinshi tujyamo yaba uturere twakiniyemo imikino nka Rayon Sport yaba akarere nka Nyanza dufatanya n'utundi turere tugiye dutandukanye hirya no hino aho ikipe ya Rayon Sport igiye dukora ibikorwa by'umuganda ariko by'umwihariko uyu munsi wari umunsi noneho utandukanye n'indi kubera ko uyu muhanda niwo ikipe yacu ikoresha igiye mu myitozo umunsi ku wundi yaba ikipe y'abakobwa ndetse n'ikipe y'abagabo rero uyu munsi twahisemo gukora umuganda w'ukwezi tuwukorera hano ku muhanda wo mu Nzove ugana ku ruganda rwa Skol kugira ngo dufatanye n'abaturage baho dufatanye n'abandi bahakorera mu gusibura umuhanda natwe dukoresha kubera ko n'umuhanda dukoresha umunsi ku wundi navuga kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru tukongera tugatangira ukwezi kumwe kugashira ukundi ukaza umwaka ugashira muri rusange rero niho twakoreye umuganda nk'ikipe iri populaire nk'ikipe ifite abanyarwanda benshi twifuza gufatanya n'abaturage bahangaha umuganda ngaruka kwezi murakoze ntabwo umubano waba mwiza kubo hirya y'aho tudatuye ngo aho dutuye noneho aba ariho umubano utagenda neza umubano rero n'abaturage bahangana avuga ko Rayon Sport tubanye neza icya mbere ni uko nyuma yo gutanga ibyishimo spectacle mu kibuga wenda tukaba twagira abo baturage benshi bakunda ekipe ya Rayon Sport ariko noneho no mu bikorwa bisanzwe by'umunsi ku wundi dukora umuganda dushobora kubakira abatishoboye dushobora gutanga mitiweli nabyo tujya tubikora ibyo byose rero ni ibikorwa biduhuza n'abaturage nyuma yo gukina umupira nyuma yo gukundwa kubera ko dukina umupira tugira n'ibikorwa biduhuza n'abaturage birimo umuganda birimo kubakira abatishoboye birimo ndetse no kuba twagira nka mitiweli dutanga zigiye zitandukanye